kupenda ni vitendo, si maneno maneno. Leo nakupa kitengo kwa kufika malengo. Umeziba mapengo kwa upendo upendo. Bwana wana zingo, anzeni vikao vya sendo fye. Maana mrembo nakujuza mama, na shukuru umekuza. Chanda mapete na kutunza, namba moja wote waburuza. Na umesha nizima na yo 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 love mama yo mama yo na yo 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 mama yo. Na umesha nizima na yo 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 love mama yo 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 love na yo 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 love. Majani na udongo, yeah. Nje ya sayari ngekuita kimondo, na majungu ya kibongo, na usiyape time ya kutibu wenyongo, no, yeah. Maana mrembo na kujuza, maana na shukuru umekuza. Chanda chema pete na kutunza, namba moja wote waburuza. Na umesha nizima na yo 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 love, na yo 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 love, na yo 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 love, your love, your love, na yo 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 love, na yo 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 love, na yo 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 love, your love, your love. Jojo langu wewe mama, kitikisa halitodondoka dodo. Mama dodo, jojo langu wewe dodo, jojo langu wewe dodo, dodo, jojo langu wewe. Hata ukitikisa halitodondoka dodo, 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 yeah. Turakomeje umunsi wacu kuva itariki ya mbere, ndavuga umunsi wa mbere y'uyu mwaka wa 2022. Umunsi wa munani iby'iwacu ntibicuka, bimwe bishira ibindi bishibuka. Ukomeje turi kumwe n'abamwizukuru ubarujindira ndaguherekereza kuri ubwo buryo igihe igitaramo cyacu cyo kirenekeje. Reka nsabe mama Claude kugira ngo adishyire imbere y'Imana aturagize iby'uyu munsi. Izina ry'Imana Data n'Umwana na Mutagatifu. Uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe igere hose, ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ritungurire none, tubabarire ibicumuro byacu kandi mubitwoshya, ahubwo dukize icyago. Amen. Twongeye kugushimira Nyagasani Yezu, niwe wateguye ubu bukwe, udufashe bube ubukwe bwiza. Nibumara kurangira turashimira izina ryawe. Twaje tuvuye mu rugo, agipfa cyacitse, n'abo twasanze amahoro ubushimirwe. Ku izina ry'Umwana na Roho Mutagatifu. Turi intware z'indongozi, tukaba turimo benshi batojwe bagatorezwa mu matorero atandukanye, ariko kandi abazi akabagari barakazi. Ni hamwe kwa Nduro ya Migabo, ya Mirara ya Munana. Reka mbabwire yuko iwacu zigira gitemero.
dukarame. wampa umwanya nkaba umupadiri nona? Yewe ntacyo wansaba hano mu rugo rwa Muberuka ngo nyikwime. Ndagushimiye rwose, jyewe Padiri Muhizi Aimable ino ndahabatije, kandi ibirenze ku mazina y'ino Mpisi Bugibwa. Bugibwa rwose. Ngaho genda usubire mu byimbo byawe, asigaye usome ushira inyota. Ndagushimiye rwose. Twazaga ino mu murenge wa Mwendo mu Kabagari. Nigeze nkubwira ko uyu munsi umupadiri witwa Muhizi Amabirisi ari wege nkigera ino nahabatije Bugibwa. Ino rero nk'uko ari mu Kabagari mu murenge wa Mwendo, kandi ni Bugibwa. Burya ahantu muramukanye urugendo wigabye mu Cyakare, ukaza ukahasanga imfura nkamwe, ndetse zinakwiteguye zikakwakiriza amafunguro afutse nk'aya. Ino ni Bugibwa. Bwana rero Nyagatare, nuza kugera kuri ya ngeri y'ibiganiro bisangiwe, dore ko ino muhorana imihigo mutajya mwicara ubusa, uraza kumpa umwanya hanyuma nanjye ngira icyo mubwira. Ntabyera nturya, ntabwo tugenda imbokoboko. Nakubwiye haruguru ko twenga tugaturira tugakangaza. Iyi rero ni intwererano ivuye kwa Ntabyera. Urakoze. Ntawaga intwererano. Oya, nta muryango wa Muberuka nta nawo Ntabyera, ni imiryango imwe. Dusanzwe tuziranye, si ubwa mbere ngeze muri uru rugo. Ntabwo rero mwagira urubanza ngo dutangwemo, biriya ni intwererano. Turayishimye. Genda wiyicarire rero ubu dutwerereye. Urakoze. Bwana rero Nyagatare, mu minsi yashize urabizi nk'ubutsi no mu Kabagari hano iwawe mu murenge wa Mwendo. Mperuka rero mu muryango wanyu nje gusaba amaboko nasabaga, nzi neza ko ntasabye nabi kandi ntasabye nyamusabwa ntatange. Wowe warampaye icyo gihe, ahankubitiye umwotsi aho nababaraga. Naje nsaba irembo ricanira inka. Iryo rembo rimanuka amashyo rikazamuka umugeni. Wararinyemereye icyo gihe, ariko mbwira yuko nagusobanurira neza niba ndi mfura mbi cyangwa nsendataze. Bisobanuye ko ntaje gusaba irembo rirambika. Mubwira ko rwose mu muryango wacu kwa Ntabyera Francisco nta mfura mbi nta na sendataze uhari. Yewe n'icyo gihe nakubwiye rwose ko ngiye ndugaruka, ndetse tujya umugambi duhuza imyiteguro, yaba ku ruhande rwanyu kwa Muberuka, yaba no ku ruhande rwacu kwa Ntabyera. Tujya umugambi ko kuri uyu wa 8 Mutarama umwaka w'2022 aribwo nzongera kugaruka ino nje kukubwira
ijambo riva rimwe na rimwe twasubitse muri ya minsi yatambutse. Nagira ngo rero unyemerere simbe nka wa wundi usabira amatama masa igisigati nka iyi nibigira ngo uvugireho ijambo iyi ngiyi. ibe ndabanza igisogongere numve, hari igihe nasanga yenda baturutse kure bagera mu nzira ukagira ikindi wongeramo. Reba tuza rero turabone uyivugireho ari uko twayumvise. reka mbwire Nyiratebuka ndetse na Ntwari ni za ntore z'iwacu ziba hafi kugira ngo zize. Badutuye barashaka kumva uko ibyo badutuye bimeze. Bikwiye yitondeye mu buhanga bwabyo. Yewe haburagamo igituri kimwe ngo ibanze ishye, ariko uwazahita arahari tugakomeza yenda yazashya. ubu bwoko bw'iyi nyengo ni uko nguko butegurwa. Ni ukuba bumeze. Ubu bifite nk'ibisekuru bitatu yenzwe. Ntacyo bitwaye, nanjye reka mbe ntegereje nanjye uzongeramo ikindi gituri, hari igihe yazashya ndumva inzoga yawe ndayishimye, wayivugiraho ijambo. Kwa Ntabyera mwansezeranyirije n'umugabo muvandimwe, ndabashimiye. Ijambo naturutse ibwonko hanjye ndetse mu muryango mugari wa Ntabyera. Mu minsi yashize nakubwiye ko mu mirenge 416 igizwe n'igihugu cyacu cy'u Rwanda, umurenge wa Mwendo iwacu mu muryango wa Ntabyera twawurambagije. Twarawurambagije mu muryango mugari wanyu, ndetse by'umwihariko ya serire yanyu itanga abageni. Twaje guhuza uburyo ndetse umuryango wacu uzi ko wagutse, ubyiruye abasore ukabyirura inkumi, by'umwihariko mu muryango wanyu kwa Muberuka, ko twazaza kuhasaba amaboko yagura urukundo, amaboko yo kuremya undi muhano. Ni muri urwo rwego rero nk'uko bizi jyewe nawe twagiye umugambi kuri uyu munsi nk'uko nabivuze haruguru, nakubwira yuko nzazino gusaba amaboko. Mu ijambo rimwe nakubwiye ko nzaza ino nje kugusaba umugeni. Irihatse yose rero ni iryo nkiriyeho umutemeri, ni icyo kingenza nk'uko mu minsi yashize yatambutse naje gusaba irembo ricanira ukarima. Ngayo nguko muvandimwe Nyagatare, iki kingenza. Amarembo yacu ahora yuguruye, none naje gusaba aho ntiwaba waratezeho gakeya, ko hari abandi baza twari dusabye tubonye ko ntawe twaryima iryo rembo tukariha abandi. None ubu ngubu ko bashobora kuba aribo baje mbere, we waje mbere ariko barangije nabo baje, turabugururira. None uti naje gusoma, uwo mugeni usaba se yaba yitwa nde? Ntabwo natinze, umuryango wanyu ndabizi, by'umwihariko iserire yanyu nabivuze haruguru ko iserire yanyu itanga abageni, kandi umugeni nsaba ntabwo ari we bucura mu bakobwa. Ndabizi
inzoga ziracyaturwa mu muryango wanyu kwa Muberuka, ndabizi neza, na cyane ko nta gitaramo cyanyu njya nkangwamo, ndetse n'abo baje nyuma yanjye basaba irembo mukaribemerera. Nzi neza yuko umuryango wawe wagutse, ndetse n'abakobwa b'Igitego bagihari. Ntabwo rero nigeze ngira impungenge, kubera ko uwo nasabiraga irembo ahari, aracyahari Bwana Nyagatare. nagaruka ko badahari, ariko ashobora kuba abaje nyuma barihuse baraza barasaba, twari dutegereje kugira ngo tuzabahekere. Ubwo rero usanze n'ubundi ntabwo twimana abageni, twaguha undi wabyivugiye ko tugira abageni beza. Uwo naje gusaba ni umwe mu bakobwa bawe witwa Muhaye Umuhire Dative. Ni uwo nguwo ko bamutwaye, ntabwo twaguha murumuna we ko nawe ari mwiza nk'uwo nguwo. Nawe arahari ndabizi, kandi nzi neza ko mu gihe naherukaga ino nagiye numva umuhungu wanjye akoresha izi nziramugozi zigendanwa, ambwira amakuru meza ko bari bamaze igihe bitegura ubukwe bwa murumuna we. Icyo gihe mu bashyitsi bari bahari, ndumva umuhungu wanjye nawe mugenzi we Dative yari yamutumiye mu bukwe bwa murumuna we yari agihari. None yego ubwo urashaka kugira ngo abo ngabo tuzababwire ngo ugeze ko twari twamubemereye, sibye ko tutari twamubahaye, twari dutegereje kugira ngo bazaze. None ubwo ngubwo wanyigisha uko nzababwira nibaramuka baje. bari barakubwiye uwo bagira ngo bashyingire? nari nabemereye ko nzabashyingira, nari mbategereje. Ntacyo iserire yanyuze ko itanga abageni, arahari, barahari, ndetse na murumuna wa Dativa wundi arahari. Njya numverega ba bana bacu bakiri bato bagenda bahanahana amakuru, dore ko umuvuduko isi igeraho birihuta, dore inziramugozi zigendanwa nizo bakoresha. Nanjye nk'umubyeyi nkajya numva bambwira amakuru nyine yo mu muryango wanyu, ariko by'umwihariko iyo hari urubanza iwawe urabizi ko uruntumiramo, nanjye mba ndi umwe mu bakugaragiye ngo twakirane ituze abo bashyitsi baba bakugendereye. Naho amakuru yandi yo abana bo baba bayahanahana. Mbaze murumuna wanjye hano turi kumwe. Nibyo Murakoze. ubundi mu rugi bwami burya rubanza ku bagabo. Mwizwe Kabyarire gukuza. mukuru wanjye ibyo yaravuze nibyo. Nyuma y'igihe bw'umuheruka ahangaha musaba irembo, nyuma haje n'abandi, ariko tugira abakobwa beza kandi benshi. Ndabizi hazaza n'abandi. Bazaza rwose, kandi namwe si ubwa mbere muza ahangaha, si nabwo bwa nyuma, kandi natwe iwanyu niko bigeze Rwose. ariko bamaze gusaba irembo rya rindi, twaricaye turaganira, twibuka amasezerano twagiranye nawe. Yewe. Turavuga tuti abageni turabafite, nubwo bashakaga Dative, Muhizi ntabwo aratinda cyane, reka two kuba abaye mugafasha. Turavuga tuti Muhizi
umuvugizi naza azakomeze asabe dativa ya n'undi yifuzaga abo bandi nabo nibaza abakobwa barahari ntabwo bazabongerwa n'icyo kiganiro twari twagize mukuru wanjye ndumva ariko twabiherukaga kubiganira oya nawe yari yabimbwiye Abyumvise rero ubwo ngubwo icyo gibona ubwo wasaba inkwano z'iwacu rero zigendwa imbere n'inzoga munyakirire hanyuma ntegereza izo nkwano za mbere mbanze ziture Nyagatare. Bwana rero Nyagatare nk'uko nari nabibabwiye banyemereye umugeni muri uru rugo rwanyu nk'uko twabigiyeho umugambi, nagira ngo ngushyikirize inkwano za mbere. iyo niyo nkwano ugiye kumpa. Iyi ni rugori ndayibona hariho ba n'isake data na ba mama, iyo ngiyo niyo yabagiye imbere. ndabibona ikaba burya yitwa cyozi cyogera inka kandi ntabwo ijya igenda yonyine. iyi ngiyo Ntabwo cyozi cyogera inka ijya igenda yonyine. Iyi rero niyo bijyana iyigwa mu ntege izihengera ubwatsi. yego nagira ngo rero mfasha uryo. ntabwo kwa Ntabyera tujya dukwa inkwano za mbere z'indagi. Ntabwo ari indagi. izo ni nziza ndumva zivuga. Indagi. Yego bya biganza byacu bikomeza guhurira gushimira ibiganiro bakomeje kutugezaho. Ikoranabuhanga rero ririhuta. Mbere uzi ko ya mashyo yanyu bakemuza mu bwatsi, ubu aho isi igeze ni ikoranabuhanga. Iyo urebye kuri iyi mashini hariho umubare wa 12. Burya rero na ba bandi bazaza nyuma yanjye baje gusaba amaboko, baza kugira ngo bagure umuhano, utazakuzanira imashini y'umunyabigwi nkanjye. Iyi ifite amenyo 12. uwo nguwo uzahita umusezerera. Iyi rero ni imashini izafatanya n'izo usanganywe kwagura amatungo kugira ngo arishe yijute. Urabizi rero ko ibibumbiro ubifite. Ntabwo rero nje kugukomerera ahubwo nje kubagura ikibumbiro cyawe, kuko amashyo n'amagana urabizi ko ari inyuma. Nenda uzikata inkoni ziza zisanga izawe mu rwuri. Iki ni ikibumbiro rero cyagura ibyawe usangamo. kibona rwose. Muzadahira rero, muzadahira. Iki gicuba ni isugi, dore n'indinzi yacyo iracyahari. ndabibona. Ubu rero ba basore bawe bazi iby'inka, bazi kudahira, uraza kukibashyikiriza, hanyuma tugumye twagura amashyo ku miryango yombi.
mbona ibikoresho byose wabizanye. Ya naje nikwije. Waje wikwije. Ibikoresho byawe ndabishimye, umbaye nkwemereye igeni. Ndamukwemereye. Murakoze, wagenda ukiyicarira. Uretse ryamuhaye umuhire, nyirasenge umwe yamwise Mukogasha. Nyirasenge wundi amwita Nyampinga, uzajya uhoza amata ku ruhimbi. N'umugeni w'umuntu yabagaho, ariko ubu ngubu niba wikwije uri mu rwego rubihuta. Bya bindi byateye ubu bita icyiciro. Ntabwo byateye ubu biriho noneho. Nta cyiciro njyewe burya kabiswa. Uri umutunzi se cyangwa uri umworozi? Mu butunzi naraburenze. Uzi ikibikwereka. Reba igihagararo cyanjye nawe ureba icyiciro nabarizwamo. Icyiciro cyo hejuru. Reka nguhe murumuna wanjye agukoshe. Yego. Urakoze. Pime, wumvise ko uyu mugabo ngo yikwije, aho mukoshe rwose. Kabyarire gukuza umuvandimwe. Erega imiryango irazanye. Nsanzwe mbizi burya ngo yari umunyarwanda. Mukubaniriza ati Mukoshe, ariko nzi ko witeguye Cyane rwose. wari ugize uti ibi bikoresho ni ibibanza nizo nkwano za mbere. Yego. Niyo mpamvu nari mvuze imiryango burya irazanye. Twabishimye rero nk'umuryango. Murakoze cyane rwose. Kwa Ntabyera bampuriza ibiganza bamushimira. Icyiciro gikurikiyeho rero nicyo wari ugize uti nkurikije uko mundeba n'igihagararo cyawe Yego. mubona mwambana mu kihe cyiciro? Nari nababwiye ko njye nta cyiciro ngira. Nta cyiciro ugira. Kandi wabajije uti ubu mundebye mwambana mu kihe? Iki cyiciro narabirenze. N'igihagararo cyanjye nababwiye ngo mukirebe. None se Yego yego. batari umuntu bwa mbere imiryango ihana abageni, Yego. kandi akaba atari nabwo bwa nyuma. Niko kuri. Dukurikije uwizi naho ugeze n'ibyiciro warenze, badukwereye ukurikije uko uhagaze, icyo byagutwara Ntacyo byantwara rwose. Ishingiro ryanjye ngiri. Nyagata. Mekara. Ngiye kugutura inzoga igenda imbere y'inka. Tugira inzoga igenda imbere y'inka. Urakoze rwose. Nimunyakiriye. Turayishimye nayo. ibiganza byacu bihurire kongera kubashimira kandi nanone ngo mbakwere impano zikwiriye muhaye muhire dative Kirakira. kabyarire gukuza. Ndagukwa inyana nziza
esheshatu zicutse zikize. urankwera ntabwo ari iby'ukwa. Urakoze. Ndagukwera inyana nziza esheshatu rwose z'incuke zikize. Ngukwere inyana esheshatu zitetse umumaro. Ngukwere inyana zikuze zirara mu mahembe y'imfizi esheshatu. zikaba zibaye zingahe? Inyana nziza z'ibyo bikoko ari bitatu uko nabivuze. Hanyuma rero nta mashyo yawe nta nayo kwa Ntabyera. Babizi ko ibikingi byo tubigiraho ubwatsi kandi birabangikanye. Urandebera abantu bazi inka zikize bagende bahure n'abacu ubundi izo nyana muri iyo miryo itatu nakubwiye bamwe bazishyikiriza abandi. yewe ntabwo nirwa mfata abajya kuzireba hazawe se si nzima. Ni nzima, nakubwiye ko ari inyana nziza. inyana nziza zegereye izindi ndabizi urugero rwacu ruregeranye. Yego. ahubwo ubu ngubu ndagira ngo umenye niba ari wowe wisabira, kuko hari igihe waza n'igihagararo cyawe kandi uri mukuru, umuhungu wawe usabira waba mwazanye. Ntabwo gendana n'abana ariko mfite inziramugozi zigendanwa hariya. Burya iyo mubwiye rimwe yumva kabiri. Nahita rwose muhamagara, dore ko burya agira ibakwe. Ahubwo ngarutse inyuma gatoya kugira ngo wenda umusaza yaravuze ati ndashaka kureba n'umusore usabira, ariko umusore uturuka iwanyu turabizi abasore beza mugira nk'uko abakobwa bacu mubazi beza tugira, ariko mo hagati aho ngaho nka murumuna wa Nyagatare numara kumukwera burya nakoze ku rusinga yavuze ati umuryango wo kwa Muhizi ndabizera, ibyo uvuze ntushobora kuduhindurira. Inyana ibyiciro bazivuzemo n'uko ziteye si ngombwa ngo turushye abantu, inzuri n'abashumba bari kumwe. Rero navuganye nabo nagira ngo mare impungenge umuryango wacu ndetse namwe mbabwira ko uko inyana mwadukwereye mu byiciro mwazishyizemo abashumba bazishoreye kandi zageze mu rwuri rwacu kandi zashimwe ni nziza nk'uko bavuga uti inyana nziza kandi ziryoshye. Inka rero zageze mu zindi, nagira ngo mbanze kumenyeshe ko nubwo umusaza Nyagatare gusabye kumwereka umuhungu usabira, ariko uze no kwicara utuje uvuga utari ko burya umugabo nusohoza ubutumwa. Nagira ngo mubwire rero ko ubwo butumwa bwamaze gusohora uko wabuvuze. Murakoze. Wamurije ibiganza tugashira. bamaze kubabona muri wa mubabakiro wabona katike se bareba bazana isengesho y'abasore. Impamvu mu muryango wacu kwa Ntabyera abasore bacu babamubika. Rero urenze ubugarama kirambi ajya kuba umugabo ntabwo agenda wenyine. Intambwe zabo buriya nugera kuri Irumva Patrick araza
kukwitaba ndetse anakwegere umuramutse. ungabira kandi byinshi emera muri aka kanya hataza kuza Patrick utari irumva 23 nibwa bwiza rero mujya mu bundi arimo aramubwira haturaho kuba mugabo utongerwaho ndiwe arimo aramubwira ati Patrick uraho ukagira ntabwo narizi ko ari uyu nguyu urimo usabira tumuzi mu muryango wacu umusore mwiza rwose ndabigushimiye. n'ubu ngubu nta n'inzoka agira Dawudi. ibiganza byacu bihurire gushima kandi twishimire uyu munsi zatoranyijwe mu begera umubyeyi. Reka mbasabe ndababona ari bane, ntabwo ari bwa butatu butagatifu twahoze tuvuga, babiri hariya abandi hariya. Imana nibuka namwe tuzabataramira. Ibyiza bikomeje kuba bya bindi. Ndabona ibiganiro bikomeje, mukomeze kandi musharike ingamba intambwe, nimugane muri twicara abami. Uyu munsi duhanze amaso, dukomeze bibe byiza, bimwe bijya mu bindi. Yego Bwana Nyagata. Karame ngira ngo aho wanize hose wahasanze umuhogo, umungezeho nanjye aze andamutse cyangwa umuramutse. Reka sabe basaza be bagende barebe ko baracyari ku ruhimbo bateretse amata. Mwiziwe abyarira gukuzanya gato. Reka nze muganirize mubwire ko yabonye duteraniye hano. Yego byatima rero mubwire abantu bose ubona bari aha ngaha bazanywe n'ibyishimo. Uriya mugabo Muhizi aje mu muryango wacu wa Muberuka, aje adufitiye urukundo ndetse azaje kugusaba ibigomba byose bisaba umugeni yabitugejejeho. Ubwo rero umuryango ntugire ngo utanze, ahubwo twamubahaye kugira ngo kuko nawe ngo afite umuhungu. Ubwo rero Muhizi indumva ijambo nagira ngo mugezeho, ngwino mugushyikirize dativa, ibindi ni ibyawe ntabwo ari jyewe. urakoze ndagushimiye. Aho uyu munsi rero wa munani w'ukwezi kwa Mutarama, umwaka ni uwa 2022. nkomoka rero mu muryango wa Ntabyera Francisco, wavutsemo abantu bamwe uzi n'abo utazi, ariko uyu munsi n'abo utazi twese twakorana. Ariko muri abo ngabo uzi barimo umusore witwa Patrick.
Irumva uramuzi? yego. Uyu munsi rero Patrick yaje ari simusiga. Iwanyu wari usanzwe uhakamisha wakira inka zitashye ndetse ugatereka n'amata mu muryango wavutsemo kwa Muberuka. Uyu munsi rero hagati y'imiryango ya Ntabyera ndetse n'uwa Muberuka twahisemo kujya gukamisha iwacu. Umunsi n'uyu rero nagira ngo mbwire Patrick Irumva aze muramukanye, hanyuma uru ruzinduko rw'urukundo murutangirane guhera uyu munsi kuwa 8 Mutarama 2022 nk'uko ari twe abakuru mu muryango ndetse hagati yawe na Patrick mwabyumvikanye. Nk'ababyeyi rero natwe twahagaze ngo tubahe umugisha kibyeyi. Umunsi n'uyu rero nagira ngo Patrick ngayo ngubu. Patrick akamwenyuka maze kuba kose ariko areba ya ntore akaba ntwari wazanye na Dative aramubwira ati akira ishimwe ry'uko wamubaye hafi ntihagire ikimuhungabanya. Nuko ibiganza byacu bihurira kubashimira, biragaragara nta kamwenyu ku maso, arimo aravuga ati uyu munsi naje mwiza wanjye nakuzaniye kandi uzamure urutoki ruzisumba zose nk'ikimenyetso cyerekana ko nagukunze urusumba izindi. Nawe haritonda amuha rwa rutoki ruzisumba. Natwe tubashimira gake gakeya amanura amubwira ati uru ni ikimenyetso cy'urukundo ngukunda. Natwe duhurira kubashimira kuko uwo munsi arereka abari ibumoso akereka hari n'iburyo ababwira ati uyu munsi yabaye uwanjye. Ni nabwo kandi yitegereza akamubwira ati akira ururabo ruhumura nk'amaroza ruhumura. Ni nako urukundo ngukunda ruhumura. Byose bize gukomeza bibe byiza. Hari nako kandi tubashimira muri ya mashyo Dative Marene akomeze akube hafi, akaba agiye kukwereka umuryango. Turahera umuryango wa Dative, wegere kandi umubwire uti Dative tera intambwe ya mbere umwereke ababyeyi. Uburyo bwitonze Patrick akaba arimo amubwira ati warakoze kubyara kandi ukarira. Akira iyi ngofero, uruhanga rwawe ntiruzicwe n'izuba. Akira kandi iyi nshyimbo imwe uzajya witwaza igihe ugana amashyo. Nawe akayakira muri bwa buryo amubwira ati urakoze cyane, uyu munsi nakuzaniye umukwe. Ubu yaje akaba ari Patrick, ari nako kandi Dative nawe yegera mama we amuhobera cyane amubwira ati warakoze mama, warakoze kuntoza ibyiza, warakoze kunyigisha wa muco. Uyu munsi ndagusezeye, uyu munsi ndagiye. Ariko kandi Patrick nawe akaba yamuteguriye impano ndetse mu buryo bunogeye amaso. Uyu munsi ukazahora ari urwibutso, ibuka byinshi igihe mama yamubyaraga akamwonsa, igihe yamwozaga, igihe yamutozaga. Ariko uyu munsi n'uyu nguyu
akaba hari mama Musa ni mama muto aramubwira ati umukobwa wanjye ni ishema ryinshi, ariko kandi Patrick nawe yateguye impano arimo ashimira ababyeyi kuri byinshi bakoze kugira ngo dative bagaragara uko nguko. Ariko aramubwira ati kaze neza Patrick, irumva kaze neza mu muryango urisanga wabaye umwana. Patrick nawe akamubwira ati naje nkuzaniye ibyiza, akira iyi mpano igihora ikubera urwibutso rw'uko uyu munsi ku itariki 8 Mutarama 2022 nari naje kureba umuryango wa dative. Nakubonye twaratozanyijwe twatorejwe mu itorero rimwe u Rwanda ni rugari. Bashinzwe gufata amafoto mukomeze mutwereke uburyo bwiza kandi bunoze bwo gufata ayo mafoto. Aramubwira ati kaze neza mwana wanjye Patrick, ndagushimiye cyane kubw'uyu munsi nakubyaye uri umuhungu unzaniye umukobwa, mubaye babiri ariko babiri muri umwe. Arimo aramubwira ati nuko Gitego ukaba kandi ishema n'irata. Niko dative yateguye impano yo gushyikiriza mama Patrick, ariko uyu munsi ni mama w'ubukwe, aho niho biva akaba mabukwe. Nabaza nyina ati tantine ari he? Arimo aramubwira ati urakaza neza mukobwa mwiza, urakaza neza muhaye umuhire no guhirwa koko kugira. Akabwira Patrick ati nuko uri umugabo utongerwaho undi, ibyo nagutoje warabitoye. Niko umunsi ku wundi iki ni icyubahiro cy'umubyeyi, ari nako kandi nawe acishamo akamwenyura ati uyu munsi sinzawibagirwa. Impano kandi iracyari nako muhaye ya nshyimbo imwe azajya yitwaza. Ubwo impano y'uyu munsi naguteguriye ni nako kandi umuco nyarwanda. Aramubwira ati Patrick mwiza wanzaniye nk'umukazana koko. Aramubwira ati aho wari uri wari umwana, nabwo kandi mbwira mama Linda aho ari nawe kugira ngo akikuke mu byimbo. Uzwi impano wateguriwe, ari nabwo kandi na mugeni ari buze kuba ati dative ikaze. Dukomeze twihutisha kugira ngo uyu mwanya utaza gutakara kurushaho, tukaza kugarura utakigarutse. Mukomeze mwihutisha kugira ngo uyu munsi ukomeze kwihuta mu buryo twabiteguyemo. Patrick ati akira mukorwa, akira umuhaye umuhire wanjye. Iyi ni impano naguteguriye imyaka magana n'amagana, nayiteguye nzirikana urukundo nkunda nanjye rukaba urwo ngukunda.
arimo aramubwira ati mubyeyi wabyaye ntacyo mfite nakwitura n'ibihe byinshi bitandukanye nagiranye nawe ariko akira iyi impano igamije kugushimira. Notre histoire a commencé par quelques mots d'amour. C'est fou ce qu'on s'aimait. Et c'est vrai, tu m'as donné les plus beaux de mes jours. Et je te les rendais. Je t'ai confié sans pudeur les secrets de mon cœur, de chanson en chanson. Et mes rêves, et mes je t'aime, le meilleur de moi-même, jusqu'au moindre frisson. C'est ma vie, c'est ma vie, je n'y peux rien, c'est elle qui m'a choisi. C'est ma vie, c'est pas l'enfer, mais c'est pas le paradis. Ma candeur et mes 20 ans avaient su t'émouvoir. Je te couvrais de fleurs. Mais quand à mon firmament j'ai vu des nuages noirs, j'ai senti ta froideur. Mes rires et mes larmes, la pluie et le soleil, c'est toi qui les régis. Je suis sous ton charme, souvent tu m'émerveilles, mais parfois tu m'oublies. C'est ma vie, c'est ma vie, je n'y peux rien, c'est elle qui m'a choisi. C'est ma vie, c'est pas l'enfer, mais c'est pas le paradis. J'ai choisi tes chaînes, mes amours, mes amis savent que tu me tiens. Mais devant toi, sur scène, je trouve ma patrie. Dans tes bras, je suis bien. Le droit d'être triste quand parfois j'ai cœur au gros, je te l'ai sacrifié. Mais devant toi, j'existe, je gagne le gros lot. Je me sens sublimé. C'est ma vie, c'est ma vie. Je n'y peux rien, c'est elle qui m'a choisi. C'est ma vie, c'est pas l'enfer, mais c'est pas le paradis. nta nzoga rero burya njya mvana kwa Ntabyera nyizanye kwa Muberuka ikagira inyito. Banza unyakirire nkubwire ibigwi byayo rero. Amagenzi yanjye y'uyu munsi rero twagiye umugambi mubwira ko nzongera kwerekeza mu muryango wanyu kwa Muberuka. Ngira ngo urabyibuka. Ndabyibuka rwose. Ihuriro ngo rero ni ihuro, umunsi wari uyu twavuganye, uziko bisigaye byihuta, umuntu akoresha inziramugozi igendanwa akabwira b'iyo makuru nabo bakamusangiza andi nuko. Uyu munsi rero nk'uko nari nagutumyeho ko nzagutura, inyito y'iriya nzoga niyo gutebutsa. Umunsi muzaba mwikwije mwakosheje ingobyi yo guheka dative, muzamuduhekere twebweho twarangije kwitegura
umuryango mugari twarakangaje turaturira turenga, dutegereje rero ibigwi bizava iwanyu. Ku bwacu rero, ku cyifuzo cyacu mu muryango wacu kwa Francisco, twifuza ko umunsi wa 8 Mutarama umwaka wa 2022 aribwo mwazaduhekera, aduhekera Dative muhaye umuhire, akazaza gukesha iwacu, akaba umwe mu bakazana n'umuryango wacu wa Ntabyera. Mwakoze rero, inyito y'inzoga ngutuye niyo ngiyo, nk'uko twari twarabisezeranye ko nzagutura, niyo nyito y'inyengo twenze ngutuye uyu munsi. Murakoze. murakoze. Bose ugenda witegure, Jyewe narabirangije. warabirangije. Iyo tariki nigera tuzaza tuguherekere umugeni wawe wadusabye. Murakoze cyane, ndabashimiye. Urakoze. Ntabwo mvuga amazina y'inzoga, Oya tuvuga dutakaye amazina y'inka. Iyi ni impamba yawe, uko uyigenza ni wowe ukuzi. yewe ya mpamba ni nziza, mpaye n'umukobwa mwiza. Uhaye impamba, umukobwa we uzagaruka, Imbere nyabusa. uzagaruka umukobwa we. Umusozi n'uyu bugibwa nawe. Dore tugabanya n'umukobwa mwiza. Mushyirira aho ngaho, azongera agaruka. Azagaruka. Nyagata uranyaze se? Ntabwo naguhaye umugeni, naguhaye impamba. Naguhaye umugeni wasabye, Yego. nguha n'impamba. Izangarura. Uzavuga. Ino ni bugibwa kandi iseri ritanga abageni. Karibu. Nuriya nawe ndamurambagiza. Ndabafite, hari n'abandi utabonye. Yego. Nuriya w'umuyumbu. Yewe nuriya nawe. Nakariya kagicuka bose ndabarambagije. Abageni turabafite kandi turabatanga. Nuko murakoze. Yego. amashyi umuntu babyeyi, ariko kandi nk'uko yari avuze ngo nawe uherekeza uwicaye, ubwo kandi muri aka kanya ariko amasabe nk'uko twatangiye n'isengesho, iki gitaramo cyacu nacyo kize gusozwa n'isengesho. Reka nsabe mama Claude aho ari akikuke mu byimbo yigire hino, aho ababyeyi mwese muri ndetse n'abakiri batoya munyemerere muhaguruke kugira ngo uyu mwanya w'isengesho dusoze, kandi dusoze muri ubwo buryo. Ariko mbere y'uko dusenga kugira ngo nongere mbabwire ni mwari muri kumwe na ya mfura yanyu niyo musi Joseph Tuyishimire. Ku yindi sango ni mu misango nk'iyi ngiyi, waba wakunze iyi mujye twaza guhura nyuma, hanyuma tukaganira. Murakoze cyane, murakagira Imana. n'ibindi byateguwe byose bigende neza nk'uko n'ibindi byagenze neza. Ubaho Imana Data, Umwana nawe Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, bari mu iteka ryose. Amen. Femme aux yeux d'amour, vous êtes un océan. Et je rêve souvent sur vos rivages. Comme un coquillage sur le sable blanc. J'attends la caresse de la vague. Femme aux yeux d'amour, vous êtes l'air du temps. Vous êtes pluie au soleil, au hasard. Tantôt vous me grisez de vos baisers brûlants. Tantôt vous me refusez un regard. Femme aux yeux d'amour, m'avez-vous dit oui, m'avez-vous dit non? J'avais cru comprendre, mais à quoi bon?
Mana ishobora gusohora umutima warimo umuntu uturutse ku meza maze umutonesha bitangaje ushaka kumuha umugabo w'umugore wari utuyegereje kuri urukundo rwawe cyangwa kandi wari guteza urukundo rufitiye utuza kugereza gukoresha itegeko ry'urukundo kugira ngo rero uhere urukundo rwawe rwawe kuri ubwo buryo rero nyagasani sakaba ry'ugushyingirwa kwabo yerekana urukundo rwawe kandi gatandatu urukundo rw'abareka muri muntu bwa kristo mwami wacu urebekesha kwifatanya n'abamarayika n'abatagatifu bawe bose ngo turirimbe cyane n'isubizo ry'izina ryawe tuvuga tuti ubutagatifu nyagasani mana igitsukiro ijuru n'isi ibisubizo byawe n'ahantu hatuje asingizwe izina rya nyagasani n'ahantu hatuje kuko wowe ni ubutagatifu nyagasani ukaba n'isoko y'ubutungane bwose none n'umugi wacu turagusaba usakaze aho duhora tuvuze n'abivuze bafite yashingiraho nuko beza n'ibicupa byawe ati nanjye maze ubuyobozi nitwa ko umuntu wawe ugiye
yewe cyoni yemeje no kuzabana nawe tukabana neza niyo haziti nzakomeza nkwikundire tukabana neza niyo byatinda bite nzakomeza nkwikundire urakana kiza niyo hazi biturutse nzakomeza nkwipfumbatire hejuru iyo mwijuru bo barifa mu mitima baduhaye imigisha usa n'ababyeyi bakubyaye ndize ufite igikundiro reka hora turabikwiye ni wowe mahirwe cyane ndize ufite igikundiro uribangarizwa n'abake urakazuba ko mu museso kubona namenye ko ari wowe bucura mu bakobwa b'iwanyu ndibuka amaboko mbwira ati buhaye akana kanjye ka nyuma uzagafate neza bikazahogora icyo niyemeje ni ukuzabana